Ntarayi fataho ntago nayanganaga gucya. Nyirahabimana Pelagie ni umubyeyi w'abana babiri utuye mu mudugudu wa Gatagara mu murenge wa Ruri wo mu karere ka Gakenke. Nyirahabimana avuga ko atwita umwana wa mbere atitaye ku gufata indyo yuzuye cyane cyane igikoma gikungahaye ku ntungamubiri, ari byo byatumye umwana we akurana ikibazo cy'imirire mibi. Gusa ngo nyuma yahatangiye gufata indyo yuzuye we n'umwana we ubuzima bwarahindutse. Ntangiye kuyifataho, ntangiye kwifata mfite indi fite amezi atatu, haya njya kumunzani mbese kuri kwezi hasanga ndi kwiyongera. N'umwana mu nda bakora neza nta kibazo, kuko nyine umuntu abameze neza, yariye neza, yanyweye neza nta kibazo. Nzabara Nkuze Isabelle na Mukeshimana Seraphine nabo bahamirije ibitangazamakuru byacu ko nyuma yo guha igikoma gikungahaye ku ntungamubiri abana babo byatumye bava mu kibazo cy'imirire mibi. Ubona ari umwana wisiye gutuvuta nitumukore, ukabona umwana utabyibuha, ukabona mu ngendo ze nta ntege afite, mbese ukabona na terambere bafite mu buzima bwabo iyo bagenda ukona nta n'imbaraga bafite. Ariko bamaze kugasoma usanga bafite imbaraga cyane, n'umwishuri ukabona afite ubumenyi buhagije. Ubona nta kibazo, umwana agafunda akagura nko mu kwezi nka gatatu, umwana ubona nta kibazo, nkavangamo n'andi mafu. Ariko ukabona nta kibazo yiyongera umwana wanjye no muri karitsiye baramutangarira. Uruganda Heza rukora ifu y'igikoma ikungahaye ku ntungamubiri rwo mu murenge wa Ruri ni rwo rukora iyi ifu y'igikoma yakuye aba bana mu kibazo cy'imirire mibi. Diane Uwamahoro umuyobozi w'uru ruganda avuga ko kuva mu mwaka w'2015 iyi ifu yatumye abana bo mu murenge wa Ruri bava mu kibazo cy'imirire mibi. Kubera ko turabakurikirana umunsi ku munsi, tugenda tumenya ngo umubyeyi atwite kugeza umwana afite imyaka ibiri, tukareba ngo umwana ese niba uku kwezi wenda yari afite ibiro bike, wenda ari mu cyatsi, sinzi niba ayo mabara muyazi, yari ari mu muhondo ejo akajya mu cyatsi, tukabakurikirana. Noneho twasanze mu bana twakurikiranye haragiye habamo imihindukire mu bwoko butandukanye bw'imirire mibi, hakaba hari malnutrition zagiye zivaho muri abo bana. Rero bitwe biduha icyizere ko inofu yacu iri kugira akamaro. Muri rusange ibigo nderabuzima 9 bikorana n'ibitaro bya Ruri nibyo bikorana n'uru ruganda mu guha ifu y'igikoma abana n'ababyeyi bagera kuri 400. Umuhoza Honore, Flash TV, mu karere ka Gakenke mu majyaruguru y'u Rwanda.